isi n'ibifitanye isano nayo byose akenshi ni ikinyoma kiyizanira amahoro kurusha ukuri. Ikinyoma nicyo gitanga umutuzo mu bihe byose ndetse kikazanira n'amahoro abantu, kubera ko ukuri gutuma abantu badatuza kurusha uko batuza bakoresheje ikinyoma. Abantu benshi bashaka kwirinda ukuri. Nanjye niko meze, nawe niko umeze, ntaho dutandukaniye twese. Kwiyegamiza ku kuri buri gihe biraryana, reka ariko mbivuga. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo ukuri kutuje imbere duhitamo gufunga amaso. Kubera iki? Twahise tuva aho turasohoka, tugeze mu muhanda ndabasezera mfata moto. Mu minota mike nari ngeze aho nitaga mu rugo, nirukira mu cyumba. Telefone ntiyavaga ku gutwi ngerageza guhamagara Jane. Ijoro ryose sinasinziriye keretse mu rukerera agatotsi kantwaye. Nakangutse nka saa 3 nongera guhamagara Jane ariko ndamubura. Murabyumva namwe uburyo nari meze, narahangayitse. Bigeze hahandi numvaga nanjye ubwanjye ntiyize. Nagumye muri ibyo bigera nka saa 5 nabuze imbaraga zimvana mu cyumba basi ngo ngeze hanze. Iri muri ibyo mbona James arampamagaye, nyifata ntihuta ndamubwira ntibite muvandimwe. James arambwira ati ni sawa muvandimwe, none se na n'ubu nta makuru mashya? Ndamubwira nti muvandimwe wapi pe, ubu nabuze n'imbaraga zimvana mu buriri. James yese ambwira ati muvandi, wenda ubwo wasanga telefone bayimwibye. Ndavuga nti wenda yaba ari ukuyimwiba nashimira Imana, ntuzi ko nakubwiye ibyo byose, wasanga hari icyabaye ibyo ari byo byose. James yese avuga ati none se muvandimwe hari indi nimero wamubonaho? Ndamusubiza nti wapi ntayo. Arambaza ati none si wabo urahazi neza basi? James naramubwiye nti oya muvandimwe, gusa yambwiye ko batuye Igikondo. James yarambwiye ati muvandimwe komeza utegereze kandi wihangane, buriya arakubwira humura ndahari nanjye, aho nkenera hose ndi tayari kwitanga. Naramubwiye nti urakoze James, ndaza kujya nkubwira uko bimeze. James yarambwiye ati hangane muvandimwe, nta kundi gusa mu kanya ndaza kugufasha tubabarane. Naramubwiye nti urakoze cyane. Ngikura telefone ku gutwi nahise numva uko manze ku cyumba. Ndabaza nti ninde? Aransubiza ati ni njyewe Kadogo boss. Ndavuga nti bitesha wo kunkomangira. Kadogo yarambwiye ati boss nategereje kubyuka wapi ndaheba, nageze ngo hari ikibazo wagize. Ndamubwira nti reka niryamire sha nta kibazo mfite. Kadogo yese avuga ati sawa boss. Kadogo yaragiye ariko mbona ko mfite umwana mwiza. Mu by'ukuri kuba byibuze yaragize agatimba ko kuba yakwibaza impamvu ntabyutse, ari umutima wa kimuntu wakuhirwa ukavamo igiti cy'inganza marumbu. Nakomeje kubura epfo na ruguru. Uwo munsi wambereye mubi kandi umbera muremure cyane. Ibitekerezo byarambonye ndagenda ndibura. Byageze nka saa 10 nibwo James yaje kundeba ngo tubabarane. Yasanze nicaye muri sala. Arambwira ati muvandimwe bite? Ndamubwira nti biraho muvandimwe kwa kundi nta cyahindutse. James yarambwiye ati wihangane ku byakubayeho, niyo mpamvu nje. None se kurede tubigenje gute? Naramubwiye nti umbaze nkubaze. Ngo twaracecetse umwanya muto. James ahita ambwira ati muvandimwe wowe tuza Jane ameze neza, ahubwo tegereza nabona ko wamushatse ukamubura ari buze kuguhamagara. Urabizi ko agira akazi kenshi, ashobora kuba yibagiriwe nka telefone mu kazi, kandi rega ugomba kwishyiramo ko igihe cyose wamubuze kuri telefone ataba yahuye n'ikibazo. Rega James abandemya agatima. Guhera ubwo nikize muri mudu ye. Burya nujya uba ufite ikibazo uzajya ugerageza ukibwira umuntu ukabone niyo ntacyo yagikoraho, ariko byibuza kumva kubabaye. Twahinduye ibiganiro dutangira kwivugira ibindi. Bigera nka saa 1 James ndamuherekeza arataha kubera ko ejo hari akazi. Mu kugaruka nta kidasanzwe cyabaye usibye kuza nkaryama ngategereza Jane nta kundi. Mu gitondo nakanguwe na reveil mpita mbyuka nditegura njya ku kazi nk'uko bisanzwe. Ntanga raporo y'amahugurwa nari nagiyemo, ariko byageze nka saa 5 bisa nkaho nta kintu nakoze kubera ko guhangayikira Jane ntekereza byinshi kuri we.
Byageze mu masaha ya pause ndakinga ndasohoka, ariko nagiyeyo numva ntabishaka. Ngeze muri restaurant mfata ibyo kurya ndicara ntangira kurya. Hashize umwanya muto mbona Destiny arinjiye ahita aza yicara aho nari nicaye, abarambye ati Claude bite? Noneho ndahamenye, nari narayobewe ahantu rira. Ndamubwira nti ni hano kabisa. Destiny yahise ambwira ati none se Claude kuva mu gitondo ko ntakubonye? Ndamusubiza nti nari mparariko. Arambwira ati kandi naje ngasanga hakinze. Nahise nibuka ko nakinze nanga ko hagira unkinguriraho agasanga akazi kananiye, bitamubwira nti nibutse ko hari raporo nari ndimo nkora yihutirwa. Destiny yahise ambwira ati kutambwiye ngo nze ngufashe se sha? Ndamubwira nti nabonaga atari ngombwa. Destiny yahise ambwira ati ariko Claude wakwirengagije byose ukampa andi mahirwe. Destiny naramubwiye nti ariko ntabwo aribyo twaje gukora muri restaurant, ndumva twazabishakira umwanya. Destiny yahise ambwira ati Claude nyamara wakumva ukomerewe, uzi ko n'akazi kananiye? Naramubwiye nti ihangane kabisa. Ku mutima nibutse ko nanjye kananiye, ndavuga nta ahubwo company yacu ifite ibibazo, nikomereza kurya ariko byanga. Destiny we nta kintu yigeze anafata. Hashize akanya gato ndishyura turasohoka tugenda tuganira bisanzwe. Tugera ku kazi mpita njya muri biro yanjye ngerageza gukora akazi ariko byanga. Nkiraho manager yaje mu biro byanjye ubona yishimye aransuhuza ati Claude sava? Ndamubwira nti c'est bien. Manager yahise ambwira ati ndagira ngo ngushimire rero ko witwaye neza muri training twaboherejemo, byagaragaje umurava n'ubushake uhorana mu kazi. Rero ubu guhera none ku mushahara wawe w'ukwezi hari ikintu cyiyongereyeho. Nahise mvuga nti wow, ndabyishimiye cyane. Manager yahise avuga ati ubwo rero uratumiwe mu nama ya komite z'abejo saa 10 kugira ngo usinye kontara nshyashya. Nahise mubwira nti urakoze cyane manager. Manager yahise asohoka muri biro, nanjye muri njye nsigara nishimye ariko ntabyumva neza. Ntangira gukora noneho mfite courage. Amasaha yo gutaha yageze nta nkuru n'imwe ya Jeanne nari namenya, ariko nako ntasiba guhamagara ariko byanga. Narasohotse ndataha, ibitekerezo byanganje. Nkigera mu rugo hari nimero yanyohereje message yavugaga ngo niba ari Claude mpamagara nkubwire. Narashigutse nyihamagara nihuta, nawe yitaba vuba cyane. Uwo mpamagaye aravuga ati aro. Ndamubwira nti yes aro bitese? Arambwira ati ni wowe Claude? Ndamubwira nti niwe ngaho mbwira. Uwari umpamagaye yarambwiye ati sha ni murumuna wa Jeanne nagiraga ngo nkubwire. Murumuna wa Jeanne akivuga gutyo telefone yahise yikupa. Orara nahise ndeba balance nsanga amafaranga ashizemo, mpita mpamagara Kadogo vuba vuba mutuma ikarita, ariko noneho numvaga mbuza amahoro, telefone yo numvaga nenda kuyimena. Nakomeje gutegereza Kadogo ngo azane ikarita wapi, hashira nk'iminota 10 ataraza. Noneho numva ntaye umutwe, mu gihe ngisohoka ngo njye kuyizanira mbona Kadogo araje, mpita nyimwaka vuba vuba nyishyira muri telefone. Ndongera mpamagara ya nimero, ngize amahirwe ahita yifata vuba vuba aritaba. Ndamubwira nti yego mbwira sha bite bya Jeanne ko ndi kumuhamagara kuva ejo ntayitabe. Murumuna wa Jeanne yahise ambwira ati sha ni birebire ahubwo nsanga mu mujyi kuri TD1000 nkubwire, kandi banguke nabwiye mu rugo ko ngiye gusenga. Nahise mvuga nti reka nzi. Nahise nambara inkweto vuba vuba mbwira Kadogo ko nje gatoya, nihuta njya ku muhanda gushaka moto. Ngezeyo ndanayibura, nkomeza kugenda niruka, ngize amahirwe mba ndayibonye, nyikubitaho nawe ayihumuriro. Nka nyuma y'iminota 5 twari tugezeyo ndayishyura, ubundi mfata telefone mpamagara ya nimero ya murumuna wa Jeanne, ngira amahirwe ahita yitaba. Bitamubwira nti uri hese ko nahageze? Ndamubwira nti murumuna wa Jeanne ahita ambwira ati niwe wambaye agapira k'umutuku se? Ndamubwira nti yego ni njyewe. Arambwira ati nakubonye ndaje nkurebe. Hashize akanya gato numva umuntu nkozeho mpindukiye nsanga ni James. Nahise mvuga ni James bite muvandimwe? James ahise ambwira ati usigaye unyihisha ukaza mu mujyi ntumbwire. Njyewe nahise mubwira nti wahora n'iki ko ibintu noneho
nkivuga nahise mbona umuntu usa na Jane neza neza ku buryo usibye ko yari muto ushobora kugira ngo ni impanga ye. Yahise ansuhuza anasuhuza James, duhita twinjira muri alimentation yari aho hafi turicara. Nahise mvuga nti uyu turi kumwe no muvandimwe wanjye yitwa James, mbabarira umbwire ndahangayitse bite bya Jane. Mu gihe nari ntangiye kumubaza yahise aturika batangiye kurira, nyoberwa ibibaye ntangira kumwegera muhoza. Hashize akanya gato atangira kutubwira. Murumuna wa Jane yahise ambwira ati njye nitwa Grace nkuko nabikubwiye, ndi murumuna wa Jane, ninjye mukurikira, andusha imyaka 3 yonyine. None se ni wowe Claude? Grace ndamubwira nti yego ni njyewe. Grace yahise ambwira ati Imana ishimwe ko ngize amahirwe nkakubona, rero wihangane ku byo ngiye kukubwira. Nahise ntangira kugira ubwoba, numva ntaye umurongo ukundi. Mu by'ukuri ibyo byose byakomezaga kunyereka ko Jane mukunda by'ukuri. Nahise mubwira nti mbabarira Jane ni muzima? Grace yahise ambwira ati sha Jane wacu yari amaze icyumweru mu ntara aho yari ari mu mahugurwa, yaje kuwa gatanu azanye na papa, nawe wari wagiye ku kazi Butare bari kumwe n'undi musore witwa Furedi ukorana na papa mu by'inganda dufite. Ubwo bageze mu rugo ari nijoro bicara muri salo, twe twari turi mu gikari dutunganya ibya nimugoroba, tugiye twumva bari kuvuga cyane basa nkaho bari gutongana. Mama yahise ajya kureba ibyo ari byo, natwe tumugendeye inyuma. Tugezeho dusanga Jane ahagaze ari kubwira Fred ko atamukunda ndetse ko adateze kubana nawe. Papa yari ahagaze aho abyiyumvira n'amatwi ye, Jane nawe akabihamya adategwa. Twakomeje kumva ibyo Jane yababwiraga, ariko icyagarukaga kenshi yavugaga ko atakwemera kubana na Fred. Hashize akanya papa umujinya uramurenga, aba aravuze ngo yabyanga atabyanga agomba kubana na Fred, ndetse ko bagiye kumwereka ko byose bishoboka niba byanze. Ariko Jane nawe akomeza gutsimbarara ko atabishaka kandi ko hari undi yemereye urukundo. Papa yahise agira umujinya w'umuranduranzuzi, abamukubise urushyi, afata telefone Jane yari afite mu ntoki arayimena, akomeza amukubita. Twe na mama tugerageza kumukiza ariko biranga bibi by'ubusa, ahita amukurura aramusohora, we na Fred baragenda. Papa yagarutse nijoro wenyine, mama amubajije aho Jane aramwihorera, akomeza kumubaza papa amubwira ko hari icyo aho yamujyanye gusura abantu. Mama yanze kubyemera, akomeza kumuhatiriza, bivamo umujinya wa papa, abatangiye kumukubita cyane. Mama abonye ko bikomeye ahita afata inzira ajya kwa kaka. Ubu natwe niho twamusanze. Mu kugenda natoraguye simukadi zari zavuye muri telefone ya Jane papa yamenye, ndazibika. Niho nakuye nimero yawe kubera message nasomye mwagiye mwandikirana. Claude mukuru wacu ntabwo tuza aho ari, gusa ubimenye ko ari uko bimeze kandi wihangane. Mana Nyagasani, bavandimwe ntimwakumva uburyo nari meze nkimara kumva ibyo byose Grace yari amaze kutubwira. Nitegereje ukuntu yari yarize yahogoye, ndeba James ku ruhande. Orara, bavuga ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda. Icyo gihe yatembye ajya hanze, numva ndiyanze mbura icyo mfata n'icyo ndeka. Hashize umwanya ndihangana mpanagura Grace, tumara nk'iminota 2 nabuze icyo mvuga. Najyaga kuvuga ikiniga kikantanga imbere. Grace yahise areba ku isaha ahita ambwira ati Claude reka ngende ntongerera mama agahinda. Narihanganye ndahaguruka, turasohoka. Afata moto ambwira ko azajya ambwira uko bimeze, ndamusezera aragenda. Nasigaye isi yambanye isi, numvaga ntacyo ndicyo kubaho ntabona Jane nakunze. James yagerageje kunyihanganisha, dufata moto twerekeza mu rugo, twinjira tutavuga mpaka no ku buriri. James aguma aho gato, hashize akanya arataha. Iryo joro sinigeze nsinzira habe n'umunota n'umwe, ahubwo ibitekerezo byaranganje burinda bunkeraho. Njikanuye mpita mpaguruka njya muri dushe, mvuyeyo mpita nambara nerekeza kwa James. Nagezeyo sanga nawe avuye muri dushe barambaye, ansanga muri saro aho nari nicaye. James arambaza ati biragaragara ntiwasinziriye, nari ngiye kuza kukureba none uraje, ahubwo se n'akazi urabona kuri bugashobore koko? James naramubwiye nti ubu njyewe byandenze, naraye nicaye sinigeze ntora agatotsi namba, nawe urabibona niyo mpamvu nkuzindukiye. James yahise ambwira ati agahinda kawe ndakumva muvandimwe, ahubwo reka turebe icyo twakora, ubu nibwo ubugabo bugomba kugaragara.
Twakomeje gutekereza icyo twakora. James arambwiye ati none se muvandimwe, njye ndumva twajyana kureba aho mama wa Jane n'aba Grace baba, tukareba uko twababaza niba wenda hari aho bakeka ko baba baramujyanye, noneho tukabona uko twitabaza izindi nzego. James nahise mubwira ntuzi ko ari ko byaba ari byo. Nahise ndeba ya nimero ya Grace, vuba ndayihamagara nshyira ku gutwi, ndategereza ariko yanga gucamo, ndongera nk'inshuro zirenga 10, nimero ye yanga gucamo. Murabyumva namwe, nakomeje kwangizwa n'intimba y'urukundo. James yakomeje kundema agatima anyumvisha ko ntakwiye kwiheba, ariko umutima ukanga. Nuko tugihaguruka byahise biba ngombwa ko njye na James tujya mu kazi nk'uko bisanzwe, hanyuma nkaza gukomeza kunyuzamo ya nimero ya Grace yanyitaba nkamubaza aho batuye neza, tukajyanayo na James tukarebera hamwe icyo twakora. Twavuye aho ariko James akomeza kunyihanganisha, birumvikana njye nari nataye umurongo. Tugera ku muhanda dufata moto, James aransezera nerekeza ku kazi. Nagezeyo mbura aho mpera, buri icyo nageragezaga gukora nahitaga mbona Jane. Byageze nka saa 4 telefone ya Grace itaracamo, ariko nako nyihamagara buri kanya kubera ijoro nari naraye ngeze aho ngo agacuho, nsinzirira ku meza. Nakanguwe n'umuntu wamamagaye kuri telefone, ndashiduka ngira ngo ni Grace, ariko nsanga atari we, ahubwo yari James nawe wari wahangayitse cyane. Mpita nyitaba vuba vuba James, ndamubwira nti bite James? Ahita ambwira ati bite muvandimwe, na n'ubu ntacyo wari wamenya se? James naramubwira nti James uko ubizi niko biri. James yahise ambwira ati ariko se ubu turabigenza gute koko? Naramubwiye nti nanjye ubu mbaze nkubaze, gusa ntiwakumva uburyo merewe. Yarambwiye ati muvandimwe ndabyumva, gusa nakomeje gutekereza mbona papa wa Jane ashobora kuba yaramujyanye kwa Fred ku ngufu. Nahise mubwira nti oya se kandi witekereza gutyo. James yahise ambwira ati none se niba atari ibyo ubwo urumva bimeze gute? Njyewe naramubwiye ati James oya rwose ibyo ntago birimo, ahubwo reka dukomeze dutegereze, gusa niko ndi kurushaho gukomeza kwiheba. James yarambwiye ati ihangane ukomeze unyuzemo iyo nimero ya Grace, nanjye ndyamiye amajanja. James naramubwiye nturakoze cyane James. Nyamara gukura telefone ku gutwi, amasaha yo kujya muri ya nama ya komite yarageze. Mfunga biro nkomeza njya muri sale y'inama. Ngezeyo nsanga banatangiye ndicara, bavuga byinshi ku mikorere yanjye, bazana kontara nshyashya. Nari businye gusa ibyo bavuze sinabyumvaga, n'ibyari byanditseho ntabyo nasomye, napfuye gusinya gusa, numvaga bantindiye. Twarangije inama bita nsohoka nsubira muri biro nkomeza gucishamo nimero ya Grace. Ngiye kumva numva iciyemo, mfatiraho kubw'amahirwe ahita nayitaba. Grace naramubwiye nti Grace biti? Aransubiza ati Claude umva uri hehe? Ndamubwira nti ndi mu kazi. None se nta makuru mashya ya Jane? Grace ahita ambwira ati sha ahubwo ubu nari nabuze uko nkubwira. Grace naramubwiye none se wandangiye aho muba tukareba uko twaza tukareba tugafatanya gushaka Jane. Grace yarambwiye ati Claude sha byaba ari byiza pe, ubu turi igikondo hafi. Grace yakomeje kundangira neza, numva ndahazi, mpita mubwira nti turaje nonaha. Nahise nsohoka niruka. Ngeze hanze mpamagara James mubwira ko noneho Grace tuvuganye, ambwira aho musanga ku kazi tukajyana. Mfata moto byihuse, bidatinze nari mugezeho dukomeza tujya igikondo. Tugezeho Grace yari yambwiye, ndamuhamagara ambwira ko aje kudutwara. Hashize akanya gato tubona Grace araje aradusuhuza, tumanuka hepfo gato twinjira mu rugo, duha karibu muri salo turicara. Nawe yicara hirya gato, ariko twese twasaga nk'abumiwe, namwe murabyumva. Nahise mvuga nti Grace uyu nizere ko umwibuka, ni James umva hafi ibihe byose, turazanye rero ngo dufatanye turebe icyo twakora. Grace yese avuga ati yo natwe hano ni kwa kaka nakubwiraga, twaje kuba twibereye. Nahise mvuga nti none se ngo bimeze bite Gra? Jane mwamenya aho ari? Basi se aracyariho? Grace yese avuga ati sha Claude nyine murumuna wacu muto wari wasigaye mu rugo yaje hano mu gitondo, yasanze ndi kumwe na mama, tubwira ko ejo bundi hashize ari nimugoroba Fred yaje mu rugo agasanga papa mu rugo, bakanywa inzoga bishimira ko yamuhaye Jane. Ngo Fred yabwiraga papa ko iwe harinzwe cyane ku buryo ntaho azamucikira, ngo kandi ngo icyumba yabaye amushyizemo aracyizeye neza, ngo ikibazo afite ni kimwe, ngo nuko kuva umunsi amujyana ngo bataravugana.
ngo Furedi agerageza kumuvugisha akavuza induru, ndetse ngo kuva yagera iwe ntaratuza ngo areke kurira. Ubwo ngo papa akamubwira ko icyo yamwemereye ari Jane, ibindi azirwariza. Sha ayo niyo makuru mfite Claude, Jane wacu ari kwa Furedi. Nahise mvuga nti mana yanjye, ubwo ni ukuvuga ko Jane ari kwa Furedi? Grace arambwira ati niho ari. James yahise avuga ati Imana ishimwe, ahubwo ubwo tumenya aho ari wenda no kumubona turamubona bidatinze. Nahise mvuga nti none se Gra, kwa Furedi urahazi? Grace yahise avuga ati sha ntaho nzi, gusa nzi aho akorera. Grace akitubwira mama we yahise yinjira aradusuhuza, ariko ubona nta mbaraga afite muri we. Grace ahita amubwira ati mama, uyu yitwa Claude, ni inshuti ya Jane. Mama we yahise yikanga aca bugufi yicara ku ntebe yari iraho hafi. Grace arakomeza aravuga ati uyu bari kumwe ni inshuti yiri kumuba hafi mu bibazo turimo, nari ndimo mbabwira ibya Jane. Mama wa Jane yahise avuga ati ngo ni inshuti ya Jane? Ayiwe disi hangane wakunze urudashoboka. Grace yahise akomeza ati mama, nari ndi kubabwira ibyo murumuna wanjye yatubwiye mu gitondo. Mama Jane yahise avuga turabibabwira se mwana wanjye ngo babikoreho iki? Suriya hariya ntumuzi? Grace yahise avuga ati mama ndamuzi, ariko ntabwo twabura icyo dukora, kandi urabyumva ko tutanakwicara gusa. Mama wa Jane yahise avuga ati aha, isuri hariya sinzi pe, keretse Imana yo mu ijuru yonyine. Nahise mvuga nti mama, none se ntago mwaba muzi aho Furedi aba? Mama wa Jane yahise avuga ati mwana wanjye se niyo wahamenya byakumarira iki kureba Jane yarangije kurongorwa ku ngufu? James yahise avuga ati ariko niyo byaba tugomba kubohora umwana w'umukobwa. Grace yahise avuga ati nge ndumva twajya kuri polisi. Mama Jane yahise avuga ati reka reka ashwida, wa mwana urashaka gufungisha so? Grace yahise avuga ati ariko mama ntukagume muri ibyo, ubu se umwana wawe wibyariye aho ari urahazi? Ubu se wowe wari uwaze kuguma mu rugo rwawe ukicara ugatimaza? Ubu se uzaguma kwirukanka imihana kugeza ryari? Mama Jane yahise avuga ati aha bana banjye, ibyo mukora byose mumenye ko so uri hariya toroshye. James yahise avuga ati rero hari umusore duturanye w'umupolisi ukorera ku Muhima, numvaga wenda namubaza uko byagenda akatugira inama. Mama Jane yahise avuga ati ariko mwabyihoreye ko amazi yarenze inkombe. Grace yahise avuga ati rata James ubaze uwo muntu niba ngombwa tujyane y'ikirego. Nge wari wabuze icyo mvuga, ibitekerezo byaranyuzuye, icyari kindimo gusa ni agahinda. Twavuye aho dusezera Grace na mama we. Grace atugeza ku muhanda tumubwira ko tuza kumubwira icyo gukora tumaze kuvugana na wa mupolisi. Grace yahise adusezera asubirayo, nge na James twihina hirya duhamagara wa mupolisi ngo atubwire uko byagenda. James yahise areba nimero ye aramuhamagara, umupolisi amubwira aho ari. James amubaza niba twamureba, umupolisi amubwira ko nta kibazo, ubwo duhita dufatiraho twerekeza mu mujyi. Mu kumugerayo yaturangiye ahantu yari yaringenye na James tumusangayo. Tukihagera twaramusuhuje, kubera yari aziranye na James cyane birumvikana ko ari ukwisanga. James yahise avuga ati afande biteze? Afande aramubwira ati ni sawa kabisa nta shida. James yahise avuga ati ndabona umeze fresh. Afande aramubwira ati wana nta mawazo kabisa. James yahise amubwira ati uyu muvandimwe turi kumwe yitwa Claude, yahuye n'ikibazo ariko si we wenyine kuko gifatanije n'uruhande rumwe rwa famiye y'umukobwa yakunze, rero turifuza ko mwatugira inama muduhaye n'ubufasha byaba ari byiza. Afande yahise avuga ati nta kibazo kabisa. Nahise mvuga nti afande nkuko James abibabwiye nahuye n'ikibazo gikomeye, uko byagenze? Mbese afande namubwiye byose nta na kimwe muhishe, nawe ambera umuntu mwiza ntega amatwi. Ndangije kubimubwira afande ahita avuga ati ko numva uwo mugabo afite mawazo, asaba Imana uwo mukobwa be ntacyo yabaye, naho kuva umuryango wemeza ko ayo makuru ndumva nta cyambuza kubafasha. Ubwo murahitamo mukorere dosiye azitabe cyangwa mushaka ko mbijyamo ku ruhande.
Njye na James twararebanye twemeza ko yabijyamo ku ruhande, ubwo tumuha aderesi za Fred Grace yari yaduhaye, tumuha n'iza papa wa Jeanne, ubundi atubwira ko ejo azatubwira uko bimeze. Duhita tumusezera turamanuka. Tugeze ku muhanda nsezera James, nanamushimira ko akomeje kumba hafi. Nzinga agahinda mfata akamoto kangeza mu Biryogo ndataha. Ngeze mu rugo nasanze Kadogo yicaye reba filime, ndamusuhuza ahita ambwira ati boss, ko muri iyi minsi nsigaye mbona nta courage, nteka bike nzabyongere. Kadogo naramubwiye nti none urabona atari ibisanzwe sha Kado, humura ibyo uteka birahagije, ngaho reka njye kuryama. Kadogo yese avuga ati wapi kabisa boss, sigaye mbona utishimye sinzi impamvu. Naramubwiye nti wapisha nuko mba nananiwe. Kadogo yese ambwira ati none se unanirwa no mu gitondo koko boss? Naramubwiye nti oya nako ndarwaye. Numvise Kadogo ari kumbaza byinshi, nanga guca igikuba mpita musiga njya muri shambure. Nkigerayo nakomeje gutekereza kuri Jeanne, ijoro ryose nagohetse mu rukerera. Mu gitondo narihanganye njya ku kazi, ariko ngezeyo biranga. Nafata urupapuro nkabona Jeanne, nafungura imashini nkabona Jeanne, ubwo mpita ntekereza gusaba uruhushya ngo mbone uko njya mu bya Jeanne neza. Nahise mpaguruka njya kwa manager mubwira ko numva ntameze neza, musaba ko niba bishoboka bampa uruhushya byibuze rw'iminsi 2. Ambwira ko nta kibazo ndi bwandike, nkaza gusiga ibaruwa kwa sekereteri. Naramushimiye nsubira mu biro nandika ibaruwa, ubundi nyijyana kwa Destiny. Ngezeyo ndakomanga, Destiny aravuga ati wini karibu. Nanjye mpita ninjira maze arambwira ati wow Claude, urisanga umeze utese, noneho uransuye, wow mbega byiza. Njye nari mpagaze imbere ye ndeba ibyo arimo. Hashize akanya muherezo ya envelope yari irimo urupapuro nari nanditse rwo gusaba uruhushya, maze ndavuga nti nari nkuzaniye ibaruwa manager yambwiye ko ngusigira, ubwo reka mbe ngiye. Destiny yese ambwira ati reka nyishyire hano ndaza kuyikarasa, ahubwo Claude nari ngukumbuye. Destiny yese asatira agira ngo ampobere, sinzi umuntu wahise akomanga ahita yikanga yihuta ajya kwicara mu ntebe. Destiny aravuga ati ni karibu. Hahise hinjira umugabo wasaga nkaho akuze, mbona Destiny arikanze. Uwo mugabo we yahise arambura amaboko yitegura kumuhobera. Destiny nawe ahita ahaguruka n'ubwoba bwinshi buvanze n'isoni aramuhobera. Nanjye menya icyo gukora, mbwira Destiny nti okay, ubwo uze kwibuka iyo baruwa uyishyiraho igomba kujya. Destiny yahise avuga ati yego shefu. Ngisohoka nahise mfata telefone ngira ngo mpamagare James mubaze niba wa mupolisi hari icyo yaba yamubwiye. Nkiyikora mu mufuka mbona arampamagaye, nyifata vuba vuba maze ndavuga nti yego muvandimwe, uzi ko nari ngiye kuguhamagara ewane, akazi kananiye pe, ubu natse konje y'iminsi 2. James yahise ambwira ati muvandimwe, birumvikana ntiwakora ngo ubishobore, naho ahubwo urihangana. Nahise mubwira nti none se muvandi wa mupolisi na n'ubu ntacyo yari yakubwira? James arambwira ati ahubwo nicyo nari ngiye kukubwira. Ndamubaza nti bimeze bite se? James yarambwiye ati afande amaze kumpamagara mu kanya, arambwira ngo aradushaka cyane. Ndamubwira nti muvandi reka mpite nza nkurebe nonaha. James yarambwiye ati banguka. Nahise mfata moto nihuse nsanga James ku kazi aho yakoreraga, twerekeza ku Muhima kureba wa mupolisi. Tuhageze tubwira birakoreramo, duhita twinjiramo turamusuhuza turicara. Afande ahita mbaza ati harya witwa Claude? Ndamubwira nti yego afande. Arambwira okay, reka nagerageje kugukurikiranira ikibazo cyawe nkoresheje aderesi mwampaye. Nagezeyo rero mu gitondo ndi kumwe na bagenzi banjye 2. Tuhageze twasanze Fred ntawe uhari, gusa hari abarinzi be, bo ntibaturwanyije cyane. Twafashe byoroshye mu kugera mu nzu, twashatse uwo mwana w'umukobwa turamubura, biba ngombwa ko dufata abarinzi ba Fred tukabashyira ahantu ngo tubakoremo amakuru yadufasha kumenya buri kimwe cyose. Rero icyo twabashije kumenya ni uko Jeanne yabacitse bakabura irengero rye, kugeza na n'ubu ntibaza aho aherereye. Ikindi kandi Fred na papa w'umukobwa ngo bashwanye bikomeye. Ubu papa w'umukobwa ngo ari gushakisha uruhindu Fred ahantu hose ngo amugarurire umwana we. Muri make nuko bimeze, gusa hari umupolisi nabaye nsizeyo kugira ngo acunge turebe ko twabona uwo muginga ngo ni Fred.
Njye na James twari duteze amatwi, ari nako bikomeza kunkomeretsa umutima bikomeye. Tukiri aho sinzi uwahamagaye afande ajya hirya gato. Njye na James dusigara twibaza uko biri bugende. Hashize akanya afande baragarutse, maze aravuga ati nari ndi kuvugana n'umusore wanjye wasigaye kwa wa muginga ngo ni Furedi, amaze kumbwira ko kugezana n'ubu atari yaza. Ubwo rero mukomeze muvugane n'umuryango wa Jane, mubabaze niba nta yandi makuru mashya baba bafite, muhite mwihutira kutumenyesha. James yese avuga ati none se afande, inama watugira yaho twakomeza gushakira ni iyihe? Afande yese avuga ati njye ndumva mwakomeza kureba muri famiye y'uwo mukobwa, wenda ashobora kuba yaravuye kwa Fred akanga gusubira iwabo akahahungira. Njyewe nese mvuga ati afande mwakoze cyane, ndabashimira mbikuye ku mutima, ndizera ko Jane nzamubona. Afande yese avuga turakoze gushima kandi ukomeze wihangane. Twahise dusohoka njye na James. Tugeze ku muhanda mbwira James nti muvandimwe, urabona ko njyewe mfite uruhushya rw'iminsi 2 kandi urabizi ko ntatuza ntarabona Jane kuko niwe utumye nyirimo. Ubu rero ndumva nkwiye kujya kwa Garase nkababwira uko bimeze byose, tukareba niba hari ikindi twakora. James yese ambwira ati muvandimwe, ndumva nta kibazo, byaba ari byiza, gusa nanjye nta kazi kenshi mfite, kuguherekeza ntacyo byantwara. Nahise mvuga nti noneho mpamagare Grace mubwire ko tuje. James arambwira ati muhamagare rwose. Nahise mfata telefone mpamagara ya nimero ya Grace ngo mubwire ko tuje iwabo, shyira ku gutwi ntegereza ko Grace yitabira indirangira, ndongera indi nshuro imwe nanone Grace ntiyitaba. Nahise mbwira James nti muvandimwe ko Grace atitaba telefone buriya ni amahoro. James yahise avuga ati ngo ari kwanga kukwitaba telefone. Ndamubwira nti yego, kandi ndumva atakonga kuyitaba telefone abibona, ahubwo se buriya ntiwabona hari ukundi byaba byagenze tukaba tutarabimenya. James yese ambwira ati wakongeye se muvandimwe, erega na network hari igihe zanga. Nahise mubwira nti muvandimwe kandi muhamagaye inshuro 2 zose. James yese ambwira atongera ubwa 3 basi. Koko nanjye nahise nongera guhamagara bwa 3 nanone, Grace ntiyashobora kunyitaba. Nahise mvuga nti muvandimwe na nubu biranze. James yese avuga ati Grace na mama we ubwo bimeze bite? Nahise mvuga nti muvandimwe reka tujye, ndumva nkihibuka turebe ko basi Grace ariyo. Ako kanya twahise dufata bisi twerekeza Igikondo kwa kaka wa Jane. Tugezeho turakomanga, haza akana gatoya karadukingurira, turinjira twicara muri salo, nako kicara hirya gato. Ako kanya hahise haza umukecuru ubona ko akuze cyane, araza aradusuhuza, nawe yicara aho hafi dutangira kuganira. Ndabaza nti amakuru y'iminsi se mukecuru? Umukecuru arambwira ati yewe urebye turaho. Ndavuga nti none se ko ururimo wenyine mukecuru? Mukecuru ahita avuga ati aha bana banjye, se ko hari umwana wanjye wari waraje hano kubw'impamvu z'umugabo batumvikanaga, none umugabo we akaba yaje kumutwara igitaraganya n'abuzukuru banjye, nuko nyine niyo mpamvu ndurimo njye. Nahise mvuga nti mukecuru, ejo twari twaje hano kubareba ngo turebe ko twabafatanya gushaka Jane wabuze, ubu twari tugarutse kubabwira uko bimeze. Mukecuru yahise avuga ati yewe barinze bava hano nta kanunu pe, ahubwo ngo ise yarazi ko yahungiye hano, none ngo nawe yamubuze. Nahise mvuga nti natwe twakomeje gukurikiranira amakuru tumenya ngo ko papa we yari yamujyanye ku musore witwa Furedi, none akaba yamucitse. Twari tuje kukubaza niba hari ahandi mwakeka ko yaba yarahungiye. Umukecuru yese avuga ati bana banjye rwose mwihangane mukomeze mushakishe uwo mwana wanjye. James yese avuga ati humura mukecuru, turakora uko dushoboye turebe ko twamubona. Njye na James twabuze ikindi twakora kitari ukwikubura tugataha, duhita dusezera mukecuru, turasohoka turagenda. Tugeze hanze numvise noneho binyobeye, numva icyizere cyo kongera kubona Jane gitangiye kuyoyoka, ariko nkumva uko biri kose kumwibagirwa byo bitarimo. James yese avuga ati none se muvandimwe dukora iki? Ndamubwira nti noneho ndumva nihebye bitavugwa. James yese ambwira ati wikwiheba muvandimwe, icyizere kiracyahari kandi nzi neza ko Jane uzongera kumubona ukongera kwishima, ahubwo ngwino tujya ahantu ngufashe gusubiza ubwenge ku gihe.
Nahise mvuga nti orara James, ntago nakwicara ngo ntuze, ubu se urabona wankorera iki kweri? James yarambwiye ati muvandimwe tuza, wowe nukomeza kubitekereza cyane ahubwo urasara utora amashishi mu muhanda. Naramubwiye nti muvandimwe no gusara byo nanasara. James yarambwiye ati muvandimwe ndabizi ntiwakwibagirwa Jane wawe, iyaba waruzi ukuntu nanjye mba nguhangayikiye iyo mbona ubabaye bigeze ahangaha. James naramubwiye nti James ndabibona, uko ukomeza kumba hafi binkora ku mutima bikanyereka kuri inshuti y'ibihe byose. James yarambwiye ati komera rero ndahari, ahubwo ngwino tube tugiye kwicara ahantu gato twiyibagiza ibibazo by'iyi si. Twahise tuzamuka gato. James yari azi ahantu henshi cyane, ubwo tuzamuka hejuru ahantu hari resitora twicaraho twitegera Kigali neza, twaka udufanta. James atangira kunganiriza anyibagiza ibitekerezo byinshi byari bindimo. Tukiri muri ibyo hari umuntu wahise ahamagara James kuri telefone, ahita yikura mu mufuka, arebye ahita anyereka, mbona nafandi. James yahise yitaba vuba vuba, bavugana nk'iminota 2, nanjye umutima uhagaze numva ibyo ari byo byose hari amakuru mashya abonetse. James yavuye kuri telefone ubona yihebye, ariko akanga kubinyereka, ahita ambwira ati muvandimwe komeza wihangane, wa mupolisi ambwiye ko na n'ubu Fred bataramubona, ngo barakomeza kumucungira hafi kugeza bamufashe, ngo kandi na papa wa Jane bagiye kumukurikirana barebe ko nta makuru afite kuri Jane. Nahise mvuga nti orara ubu se nkoze iki koko? James arambwira ati muvandimwe no gukomeza kugerageza uko dushoboye kose muvandimwe, nta kundi. Twaracecetse nka nyuma y'iminota 5, James ahita ambwira ati muvandi si we bari guhamagara? Nahise nkora mu mufuka vuba vuba nkuramo telefone, ndebye nsanga ni nimero ntazi, ngiye kwitaba nsanga ivuyeho, mu kureba neza mbona yanshatse inshuro 3 zose, mba ndayihamagaye nshyira ku gutwi, uwo mpamagaye aranyitaba ati aro. Ngewe nahise mubwira nti aro mwiriwe, mutwihanganire mwaduhamagaye ntitwabibona muri telefone ngo tubitabe. Ahita ambwira ati ese nuko byagenze, iyi nimero yawe rero nyibonye yanditse ku gapapuro nsanze mu mufuka w'ipantaro y'umwana w'umukobwa nsanze ameze nabi ku muhanda, mwaba muziranye? Nahise mvuga nti ngo umwana w'umukobwa musanze ku muhanda ameze nabi? Umpamagaye ahita ambwira ati yego rwose nsanze ameze nabi, biba ngombwa ko mufasha, ubu nahise mujyana iwanjye ngo ndebe ko nagerageza kumwitaho uko bishoboka. Ngewe nahise mvuga nti uwo mukobwa ngo yitwa ndi? Uwari umpamagaye yarambwiye ati amazina ye sinayamenye, mbaye muryamishije ngo atuze, ubu ndi kumwitaho by'ibanze ngo mbone uko mujyana kwa muganga. Nahise mubaza nti none se muherereye hehe? Atarambwira. Telefone ibivuyeho mpita nyihamagara vuba vuba, nanone numva nticamo, ndongera ubwa kabiri iranga mpita nyijugunyira James, nicara hasi. James we byari byamucanze, aravuga ati bigenze bite muvandimwe, ninde uguhamagaye, akubwiye ibiki bitumye ucika intege bigeze aho ngaho? Haguruka dore turi mu bantu benshi utavaho useba. N'ikiniga cyinshi nahise mvuga nti iyi nimero nsanze yanshatse inshuro 3 zose yambuze. Nyihamagaye numva n'umuntu w'umumama ambwira ko hari umukobwa ari gufasha yasanze ku muhanda ameze nabi, ngo yakoze mu mufuka w'ipantaro yambaye akuramo agapapuro kanditseho nimero zanjye. Mubajije aho baherereye telefone yivaho, ndakeka nta wundi atari Jane kuko ako gapapuro ndakazi, nako kuri resebusiyo bamwandikiye nimero yanjye igihe twari turi mu mahugurwa i Butare. James yahise afata telefone yanjye, reba izo nimero zimpamagaye, ahita yongera kuzihamagara, ajya hanze gato ngo bavugane nanjye, ngo maho nabuze icyo nkora n'icyo ndeka. Icyo nari nsigaje ni ukwiruka mu muhanda ngatora amashashi wa mugani wa James. Hashize akanya katari gato, James aba arinjiye yihuta, mpagurutse aho nari nicaye hasi, arambwira ati Claude hangana ubu umuntu w'umugabo, ubu nibwo ahubwo wakwiremamo imbaraga, kuko basumenye byibura aho wabonera umukunzi wawe wabuze. Nahise mvuga nti none se mubashije kuvugana? James arambwira ati yego turavuganye. Nahise mubaza nti akubwiye ngo iki se? James yahise ambwira ati tubashije kuvugana, ambwiye ko yamubonye avuye mu kazi,
akabasha kumufasha. Ubambwiye ko agiye kumuzana kwa muganga hariya ku Muhima, ubwo njye mubwiye ko tugiye guhita tujyayo tukareba niba koko ari Jane. Rero komera uba umuntu w'umugabo kandi wizere ko ari Jane wawe. Nahise mpaguruka koko mfunga roho, njye na James turasohoka. Tugeze ku muhanda dufata moto twerekeza ku Muhima. Tugezeyo twicara aho bakirira abantu. James yigira hanze ajya guhamagara ya nimero ngo abaze niba baba bahageze. Hashize akanya gato mbona aragarutse ari kumwe n'umumama. Baraza bansanga aho nari nicaye, ndahaguruka ndamusuhuza, nabo bahita bicara. James yese ambwira ati uyu mumama niwe waduhamagaye atubwira ko hari umukobwa yafashije mama. Uyu yitwa Claude, niwe nyiri ya nimero wabonye yanditse ku gapapuro. Uwo mumama yese atangira kutubwira uko byagenze. Yaratubwiye ati njyewe ubundi nitwa Salima ariko banyita mama Sara, ndi umucuruzi hano hafi mu mujyi. Rero nari ntashye mvuye mu kazi, ngeze muri quartier ntahamo hariya Karuruma, biba ngombwa ko njya kugura amata y'abana kuri alimentation iri mu muhanda. Mu gihe nkivayo mbona abantu bashungereye, nanjye ndegera, mu kureba neza nsanga ni umwana w'umukobwa wari uryamye hirya gatoya. Niko kwihuta ndamwegera nsanga atavuga ndetse ahumeka bukeya. Ubwo nta kindi nakoze, nahise mushyira mu modoka mujyana mu rugo iwanjye ngo ngerageze kumwitaho, ndetse abana banjye baza kumfasha turagerageza. Muri uko kugerageza mufasha kumererwa neza, nakoze mu mufuka w'ipantaro ye nsangamo za nimero nahamagaye. Rero twakomeje kugerageza ariko mbonye bikomeje kwanga, nibwo nahise muzana no kwa muganga. Ubu bari kumwitaho, muganga yaduhaye icyizere ko ari buze kumererwa neza. Njye na James twari twicaye duteze amatwi. Nyuma yo kumva ubutwari bwa mama Sara, imbamutima zirazamuka, ndavuga nti yo, ni Jane nta wundi. Mama ni ukuri Imana izabibahembere. James yese avuga ati rwose ntako mutagize, mufite umutima mwiza. Mama Sara yese avuga ati murakoze, rero reka tujye kwicara kuri shambure yarwariyemo. Yari ari kumwe na muganga agikomeza kumufasha. Twahise duhaguruka tujya kuri shambure ya 26 aho mama Sara yatuyoboye. Tugezeyo dusuhuza umukobwa w'inkumi wari uhari. Mama Sara tubwira ko ari we Sara. Twicara aho hanze, hashize nk'iminota 15 muganga arasohoka atubwira ko agisinziriye ariko yamukoreye ubufasha bw'ibanze. Atubwira kandi ko dukomeza kumuba hafi ataza gukanguka agasanga ari wenyine, ubundi muganga arigendera. Mama Sara yarahagurutse arinjira, mpita mukurikira ngikubita amaso umuntu wari uryamye ku gitanda, mbona koko ni Jane. Kwihangana byarananiye, gufunga roho ngo nikomeze biranga, mfukama ku gitanda nubika umutwe kuri Jane, amarira atangira gutemba ajya mu nda. James yese amenya ko ari Jane koko, ahita aza impande yanjye arankomeza. Hashize akanya ndatuza, James atangira gusobanurira mama Sara ibyanjye na Jane. Dukomeza gutekereza ko Jane akanguka, bigera nka 5:30 z'ijoro. Jane atarakanguka, mama Sara ahita atubwira ati rero ngiye kubasigira Sara mube muri kumwe, njye nsubire mu rugo ndebe uko nakwita ku bana twasize. Mama Sara nahise mubwira nti murakoze cyane, sinabona uko mbashimira, gusa Imana yonyine izabibahembere. Ubu byibuze ndatuje ubwo mbonye Jane mu maboko yanjye, umutima wanjye wahora unyishyuza. Mama Sara yese ambwira turakoze gushima, humura kandi araza kumererwa neza. Mama Sara yese dusezerera agenda, dusigarana na Sara. Sara yari umukobwa utuje, ushinguye w'inzobe nziza kandi uteye neza, wabonaga ko ari mwiza pe. Yari afite amarira ku maso, ubona ko ibyo yabonaga byamukoze ku mutima. Akomeza kugumana natwe kandi adufasha muri byose, bigaragara ko yari umukobwa w'umutima. James yese ahamagara wa mupolisi amubwira amakuru yose, gusa nimero ya Grace yakomeje kwanga gukomeza kuguma. Aho dutegereje ko Jane akanguka, byageze nka 8 z'ijoro Jane agisinziriye. James arambwira ati muvandimwe, rero ndumva muri aya masaha makasigaye naba ngiye mu rugo gato, ejo mfite inama ngomba gutangamo raporo, kandi urabizi ko umunsi wose nigeze nkora, ubwo ndagerageza njye menya amakuru y'uko mumerewe. Njyewe James naramubwiye nta kibazo James, wakoze cyane kandi ukomeze kuba intwari kuri njye, ndasigara hano nta kibazo. James yahise agenda, nsigarana na Sara, tukagerageza kuganiramo gake nk'abantu bari bahuye bwa mbere kandi bahuriye mu bibazo, ariko ikiniga kigakomeza kudufata. Sara arambwira ati mwihangane mwahuye n'ibibazo. Njyewe ndamubwira ntibibaho nubwo bibabaza.
Sara yahise ambwira ati none se byagenze bite? Sara naramubwiye nti Sara ni birebire humura byose uzabimenya, gusa mama wawe ni umuntu mwiza cyane, sinzi icyo nzamwitura. Sara yarambwiye ati humura nta kidasanzwe twakoze, gusa ni byiza cyane kuba muzirikana kandi mwakoze gushima. Twakomeje gutegereza Jane ngo akanguke, hari ubwo Sara agatotsi kageragezaga kakamutwara, ngakomeza ndeba Jane. Uko namurebaga nasubizaga inyuma filime y'urugendo rwanjye nawe, nkumva nkomeje kugira agahinda, ariko nakwibuka ko noneho mufite impande yanjye, nkumva ngaruye imbaraga. Bigeze nka saa 12 nibwo nahindukiye ndeba Jane, mbona bumbuye amaso, numva ibyishimo birazamutse, ndamwegera mufata ikiganza. Muri ako kanya duhuje amaso amenya ko ari njyewe. Wow, mbega ibyishimo bivanze n'agahinda. Jane nubwo nta mbaraga yari afite, gusa yagaragaje ibyishimo bivanze n'amarira. Reka njyeweho byari byandenze kongera guhuza amaso n'igitego mu bari mu Rwagasabo. Sara wari uri aho byagaragara ko yari yishimye cyane, nawe yaratwegereye aramwenyura. Muri ako kanya muganga ahita yinjira, twe tuba dusohotse birumvikana. Tukimara gusohoka nahise mpamagara James mubwira ko Jane yakangutse, ambwira ko inama nirangira ahita aza kutureba. Nanone Grace mubura kuri telefone. Twakomeje gutegereza ko muganga asohoka, hashize nk'iminota 25 tubona arasohotse, aratwegera maze aratubwira ati umurwayi wanyu mukoreye ibizamini byose, nyuma yo gukanguka nsanga nta kibazo afite, icyo mwe mukora rero ni ukumwitaho, mumugaburire mbega mumube hafi bishoboka, ndagaruka saa 6 kureba uko bimeze turebe ko twamusezerera. Nahise mubwira nti murakoze cyane muganga. Muganga amaze kugenda twahise twinjira, nicara ku gitanda mfata Jane mu misaya mureba mu maso. Jane n'akajwi gato gatuje barambwiye ati ni wowe sheri? Jane ndamubwira nti humura ni njyewe. Jane yahise avuga ati mana yanjye nageze hano gute? Naramubwiye nti humura uraza kubimenya igikundiro. Jane yahise ambaza ati none se uracyankunda? Jane naramusubije nti ndacyagukunda kandi ibihe byose nzagukunda. Nahise nzamura ikiganza ndamusoma. Ako kanya na mama Sara ahita yinjira. Sara ahita amuhobera yishimye cyane. Sara ahita avuga ati mama, maze yakangutse. Mama Sara yahise avuga ati yo mbega byiza, Imana ishimwe disi. Sara yahise avuga ati muganga amaze kutubwira ko tumwitaho, ngo saa 6 araza kureba uko ameze, arebe niba yadusezerera. Mama Sara yahise avuga ati okay, ngaho akira ibyo nari mbazaniye. Sara yahise agira vuba vuba ategura ibyo mama we yarazanye, nanjye niyegamiza Jane dutangira kumugaburira. Mama Sara yahise avuga ati rero reka mbe ngiye mu kazi, niba basezerera muraza kumbwira nze mbatware. Sara yahise avuga ati yego mama. Nanjye ndavuga nti murakoze cyane mama. Twakomeje kugaburira Jane, turangije tumuryamishaho gato, ari nako akomeza kugira imbaraga. Byageze nka saa 5 Jane yabaye Jane, numvaga muri njyewe mfite ibyishimo ntashobora gusobanura. Muri ako kanya James yahise ahagera aradusuhuza, ahereza ibyo yarazanye. Sara nawe yicara impande yacu, abonye ibyishimo mfite ahita amenya ko Jane ameze neza, atangira kudusetsa. Njyewe naravuze nti Jane, uyu ni umuvandimwe wanjye James, intwari kuri njye, yaherukaga hano ugisinziriye. James yahise avuga ati Jane ni wowe? Jane aravuga ati yego. James yahise avuga ati wow, najyaga nkumva mu migani, nishimiye cyane kukubona, none se urakora iki hano? Haguruka dutahe. Twese twarasetse. Sara ahita avuga ati se ubwo mwaretse gusetsa undi mwana muragira ngo mumaremo n'utubaraga yari yifitiye? Njyewe nahise mbwira Sara nti James niko yabaye. Tukiri muri ibyo, ako kanya muganga yarinjiye atungurwa n'ukuntu yasanze Jane afite imbaraga. Muganga yahise avuga ati mana yanjye, ndabona hano wagira ngo nta murwayi uhari. James yahise avuga ati reka ntawe, twese turi bataraga. Twarasetse. Muganga ahita avuga ati rero ndabona Jane ashobora gutaha, nta kibazo, nyuma niyumva harabo atameze neza yazagaruka tukabafasha. Njyewe nahise mvuga nti muga, mwarakoze cyane kutuba hafi, Imana ibaha umugisha.
Muganga yahise amubwira turakoze gushima ariko ni inshingano zacu, muntegereze gato nze mbandikire. Twasigaye aho twese twishimye ku buryo byagaragaraga mu maso ya buri muntu, reka njyeweho byari byandenze, namwe murabyumva. Ako kanya Sara ahita ahamagara mama bamubwira ko badusezereye. Bidatinze mama we yari ahageze, mpagurutsa Jane wanjye ndamusindagiza, turasohoka twikubita mu modoka twerekeza iwabo wa Sara n'ibyishimo byinshi. Twagezeyo turicara, njye na Jane ntitwari tukirekurana. Mama Sara yahise avuga ati hano niho mu rugo rero, nizere ko muhabonye njye na Sara ndetse n'abandi bana bato turera turi mu muryango utuje. Rero ndumva nishimye cyane kandi ndabashimira ko namwe mwambereye abana beza, ntimuntererane mukamfasha gutabara uyu mwana mwiza ndeba aha ubu akaba aseka asenderewe n'ibyishimo byo kongera kubona umukunzi we. Ngaho Korode gira icyo utubwira kandi mwese karibu hano ni mu rugo. Njyewe nahise mvuga nti murakoze, kuri njye ndumva kugira icyo mvuga biza kungora kubera ikiniga cy'ibyishimo mfite. Mbere na mbere ndashimira Imana yakoreye kuri mama Sara akabasha gufasha Jane, nari narabuze ngahangayika nkarara amajoro ntegereje ka gacu kankuye ku gicuku nkabona urumuri rw'icyizere nkaba ndi uwo ndi ubu ngubu. Mama ndagushimira umutima mwiza wawe kandi Imana yonyine izi ibyishimo mfite izakwiture. Ndashimira nanone Sara, ni umukobwa w'umutima pe, nakwishimiye cyane kandi unyumve nubwo njya mushimira tugashwana, ariko uyu munsi ndashimira cyane James. Uyu ni umuvandimwe wanjye utagereranywa, yakomeje kunyereka ko guhangayika kwanga ariko kwe kandi n'ibyishimo byanjye ari byo bye. Mwese neza yanyu nzayizirikana igihe nkiri Bizimana. Ibi bizaba urwibutso rw'ibihe bikomeye twanyuzemo. Mama Sara yahise avuga ati yo urakoze gushima disi, kandi amagambo uvuze arandemye, ariko se ubundi byagenze gute kugira ngo ibi byose bibi? Jane yahise afata umwanya ndamwiyegamiza atangira kutubwira byose uko byagenze. Aratangira ati hari ku wa gatanu nkimara gutandukana na Claude umukunzi wanjye w'ibihe byose, njye na papa twerekeza ku ruganda dufite i Butare. Ubwo mu modoka papa yagiye anyumvisha uburyo ankunda kandi yifuza ko nzabaho neza nkamuhesha agaciro mu bandi. Nanjye numva koko niba ari byo byifuzo yaba mfitiye kuko byaba ari byiza nk'umubyeyi wanjye, ariko muri uko kubimubwira umutima ukancisha nk'umuntu nari nsanzwe nzi papa. Papa yakomeje ambwira ko igihe kigeze ngo ankingire ankorere ibirori dushimisha imiryango. Numva koko ni byiza, ntangira kumva ngiye kuritobora nkavuga Claude. Akomeza kumbwira ko byose bihari kandi ntaguye kugira ikibazo. Muri njye numvaga nishimye cyane ngiye guhita mbana na Claude nakunze. Hashize umwanya natunguwe no kumva papa ambwiye ngo Jane, umusore nshaka ko mubana ni Furedi, uriya manager w'inganda zanjye. Akimara kumbwira ibyo naramuhakaniye ndamutsembera. Kuva uwo mwanya ndakarira bikomeye. Twabaye tukigera i Kigali papa ahamagara Furedi ko amushaka cyane, nabaza nk'iyagatera yikubita mu modoka. Twatashye banyumvisha ibyo kubana na Furedi, nanjye nkomeza kubahakanira. Turinda tugera mu rugo, tugezeyo nibwo papa yarakaye cyane abarambwiye ngo agiye kunyereka ko byose bishoboka. Papa nyuma yo gukubita cyane mama we na Furedi barankurubanye bankubita mu modoka baba banjyanye kwa Furedi. Nagiye ngerageza gutabaza ariko bikaba iby'ubusa. Tugezeyo banshyira mu cyumba barafunga. Ubundi papa abwira Furedi ngo ibyo yamwemereye nibyo, ibindi yirwarize. Ubwo nagumye aho ndarira ndahogora. Cya Furedi kinjiye mu cyumba nari ndimo gishaka kunyinginga kimbwira ko kinkunda, ndabyanga. Gishaka kumfata no ku ngufu, sinzi umuntu wahise akomanga, kirandeka kirasohoka. Iryo joro sinasinziriye, natekerezaga ibiri kumbaho nkumva hari Imana yantaye. Iminsi hafi 3 yose yashize ndira nirirwa ndwana na Furedi kubw'amahirwe mubera ibamba. Nubwo byari bikomeye ariko ndashimira Imana ko nabishoboye. Umunsi mpava hari mu gitondo Furedi yazindutse numva avuga ngo aragiye. Ubwo nko mu masaa 4 hari umusore waje anzaniye icyayi ndacyanga. Mu gusohoka yibagirwa gukinga urugi, nibwo nahise mvamo nihisha mu nzu yo hanze babikagamo ibikoresho. Bigeze nka saa 1 z'ijoro nabonye akaryango gatoya hepfo ku gipangu, nsohoka muri ya nzu nari nihishemo. Ngeze kuri ka karyango ngira amahirwe nsanga ntihafunze, niko gufata inzira ntaza aho njya. Nongeye kwisanga ndi hariya kwa muganga tuvuye.
Jane yarangije kuvuga amarira menshi amutemba ku matama, ariko nanjye muhoza ngo atuze. Hashize akanya koko aratuza. Mama Sara yaravuze ati yo, ese nuko byagenze, ihangane disi, wahuye n'ibibazo. Sara yahise avuga ati sha Jane, uri intwari pe, ndumva nkwikundiye, uzigumire hano. Mama Sara yahise avuga ati nanjye sinatuma apfa kugenda, nukuri ubwo se asubiye mu rugo iwabo bikongera kumubaho. James yahise avuga ati nanjye mfite impungenge, ku isaha n'isaha Fred akimushakisha, ubwo rero ndumva yabagumye aha akabanza agatuza. Mama Sara yahise avuga ati yego rwose. Byarangiye twemeje ko Jane aba yigumiye kwa Mama Sara. Tukiri aho, Mama Sara yahise ajya kugira ibyo atunganya, nanjye mbona umwanya wo kwiganirira na Jane. James na Sara nabo batangira kuganira. Jane naramubwiye nti sheri, ubanza ndi kurota kuko ibi byose mbona nibyo. Jane yarambwiye ati humura mukundwa, nibyo ntabwo urota. Sheri, kutambwiye ukuntu wari ubayeho utamfite. Naramubwiye nti sheri, numvaga ntacyo ndicyo, akazi karananiye, kuryama byose nari nkibishobora. Sheri ndagukunda, nkubuze ntacyo naba nsigaranye. Jane yahise ambwira ati sha Claude, nanjye iyi ntambara ni wowe ndi kuyirwanira, kandi Imana ntiyahwemye kubana natwe. Claude, kuba ngufite impande yanjye, mfite byose, nanjye ndagukunda. Jane nahise muhobera cyane, ndamugumana. Hashize akanya turebana mu maso turamwenyura, mba nteruye agasakoshi gato yari afite iruhande rwe, dutangira kukarwanira, twakanzwe n'amashyi ya James na Sara. James yahise avuga ati murekere aho kutwicisha ifasi. Sara yahise avuga ati nawe reka abandi bana bari bakumburanye. James yahise avuga ati Claude, none se aha simukira? Nahise mvuga nti wabimenya, ahubwo ugende buke, ubu mfite umuvuduko ntaza kuguca hejuru. Twakomeje gukina, Jane ariruhutsa maze aravuga ati sheri, ngaho reba ntacyo kwibirimo atari njye wabikizemo se. Nahise mvuga nti ntiwumva se ahubwo? Nahise nkoramo ngo ku ndangamuntu ye ndayitegereza, mbonye itariki yavutseho ndikanga, nasanze habura umunsi umwe gusa, ni ukuvuga ngo bukeye bwaho yari afite isabukuru. Nahise nijijisha, mpita musubiza n'agasakoshi ke, dukomeza kuganira, mbega twari twishimye cyane. Bigeze nka saa 2 mbwira Jane nti sheri, ndumva hari byinshi mfite byo kukubwira. Jane yarambwiye ati ndahari sheri, umwanya wanjye wose narawuguhaye, umunsi nemera isezerano ridakuka ryo kugukunda. Naramubwiye nti ejo rero ndagushaka. Jane yarambwiye ati sheri, ndahari rwose, uzambona wese. Ndamubwira nti sawa, ni byiza cyane, ndagukunda. Jane arambwira ati Claude, nanjye ndagukunda. Twahise tubwira Sara ko dutashye, ahamagara mama we aza kudusezera. Mama Sara ahita avuga ati yo, muragiye se? James ahita avuga ati tubaye tugiye, ariko uraduha Sara. Mama Sara yahise avuga ati umva yewe, muzabanze mumena. James yahise avuga ati wenda uzatubwire tuzane 5. Twese twarasetse, maze Mama Sara aravuga ati nzazakira pe, ngaho nibabaherekeza, ariko rwose ni karibu hano, ni mu rugo, n'ejo muzagaruke. Njyewe nahise mubwira nti murakoze cyane mama. Twarasohotse, njye na Jane. James nawe ari kumwe na Sara, tugenda twiganirira byinshi, dore ko nari nuzuye ibyishimo. Twageze hepfo gato, Jane arampindukiza, nanjye mufata mu nda, turebana mu maso nk'amasegonda 30, maze arambwira ati Claude, uzambabarire ntuzampemukire, urukundo ngukunda rwatumye mbi ikihebe, nemera guheba byinshi nkeneye kubera wowe sheri, ndagukunda kandi nagukunze utaramenya, ni wowe nari ntegereje, udahari sinakunda. Aya magambo Jane yambwiye yankoze ku mutima, numva kuri Jane undi muntu ntatekerezaga ko naba ndi we. Naramusubije nti Jane, humura, naragukunze, ndagukunda kandi nzagukunda, nanjye nzemera guhara byose ku bwawe. Mutima wanjye nabonye ko ntagufite, naba ntacyo ndicyo, niyo mpamvu ngukunda birenze uko byumva. Nzaguhesha ishema muri byose, kandi nzaguha ibyo wemeye guhara ngo mbone. Nkimara kubwira Jane ayo magambo,
Sinamenya aho ibitonyanga by'amarira Jane yabikuye, yigama ku gituza cyanjye nanjye ntangira kumuhumuriza. Hashize akanya ba James batugezeho, twigira imbere gato duhamagara moto. Ibihe byo gutandukana namwe murabizi biba bigoye. Ako kanya mbona Jane atangiye kwijima mu maso, nanjye bibuko numvaga nta musiga pe, ariko nta kundi byagombaga kugenda. Negereye Jane ampa bizu ku itama, twurira moto. James ahita abwira umumotari wari umpetse ngo amukurikire. Twaragiye, ari nako James ayobora umumotari wari umutwaye, natwe dukurikira. Mbona tugeze ahantu turahagarara, ndebye hejuru mbona hari icyapa cya Heineken, bitamenya aho ariho. James yesava turabizi ko nazaga kenshi ngo tubabarane, uyu munsi rero twiyambura ubushwambagara, twishimire ko umugore wawe nako sheri wawe yabonetse. Nahise mupima urushyi dusekera icyarimwe, duhita tuzamuka. Tukigeramo turicara mu nguni. Ako kanya baza kutwakira baduha icyo kunywa. James arambwira ati muvandimwe, rero nkuzanye hano ngo twishimire by'umwihariko ko wongeye kuba umunyamugisha. Ni ukuri wavukanye amahirwe akenshi, uratsinda kandi ukampa isomo ry'ubuzima, kabone niyo byaba bikomeye. Ubu nzajya ngira icyizere nanone. Kandi njyewe naramubwiye nti se muvandimwe. James yarambwiye tufite umwana w'umukobwa hariya. Ye baba we, ahubwo dukozanyeho. Twese twahise dusekera rimwe, tuzamura ibirahuri, turasoma, turacurura. Njyewe naramubwiye nti James muvandimwe urakoze cyane, nubwo ujya wanga ko ngushimira ariko nanjye sinzahwema kubikora. Muvandimwe mbabarira, wemere uyu munsi ngushimire ko uri umuvandimwe mwiza, ukaba inkingi ya mwamba ku buzima bwanjye. Ntacyo mfite nakwitura usibye kuzakuba iruhande nkakurerera akanze gutaha. Naho Jane we amaso yanjye regareba rimwe ntajya areba kabiri. Nabonye umwaro nkwiye. Twarongeye turasoma, turacurura. Bazana indi rawundi, amasaha atangiye gukora, dufata gahunda yo gutaha. Twaka fagitire, James arishyura, turamanuka. Tugeze ku muhanda twurira moto, buri wese yerekeza aho ataha. Mu kugera mu kazu kanjye k'ubukode, nasanze Kadogo yaryamye, nanjye nari mfite ibitotsi byinshi birumvikana. Mpita nikubita ku buriri mba ndasinziriye. Mu gitondo nakangutse bugicya, ndabyuka ndicara ntekereza icyo ndi bukorere Jane kuri uwo munsi, cyongera kumuhamiriza ko mukunda by'ukuri. Nahise ntekereza Grace na mama we, mpita mfata telefone mpamagara ya nimero ya Grace, numva ntabwo icamo. Nongera indi nshuro wapi, numva nanone nticamo. Ubwo ndatuza nkomeza gutekereza uko nabona Grace na mama we, mbuze icyo nkora. Mpitamo kujya muri dushe, ubundi nkaza kubitekerezaho nitonze. Ubwo nahise njya muri dushe, mvuyeyo ndambara. Ngisohoka nkubitana na Kadogo yahise avuga ati boss, nari ngukumbuye kabisa, uzi ko mperuka kukubona kera, dore ejo bwo naraye mu ntebe ngutegereje. Narasetse maze ndavuga nti ubwo ari wowe ndakuzi, urashaka inyama. Kadogo yahise avuga ati boss, uzi ko kuko ejo niriwe niruma boss, ndakwemera birenze igipimo. Naramubwiye nti ngaho reka nze gatoya. Nikojeje mu cyumba, mvuyeyo mpamagara Kadogo, mufumbatiza mu kiganza, maze ndamubwira nti Kado, akiruze kurya, kugura imyenda myiza, witegure ndaza kukubwira. Kadogo yahise avuga ati boss, aya yose ubu n'amezi angaho mpembye? Ndamubwira nti oya humura Kadogo, nta na kumwe, ukwezi nigushira nzaguhemba nk'ibisanzwe nta kibazo. Kadogo yahise avuga ati yawe boss, warakoze, Imana iguha umugisha. Mpita mubwira nti sawa rero, utakuraho ka gatelefone kawe. Kadogo yahise avuga ati yego boss, ndayirirwa na mu ntoki, nako ndayizirika mu ijosi. Nahise ncaho nseka nerekeza ku kazi. Ubwo nari mbonye Jane, sinari gutegereza iminsi 2 yose, ahubwo nahise ngira courage nyinshi. Nagezeyo nkora akazi nk'uko bisanzwe. Sinzi ukuntu narebye neza muri telefone yanjye, mbona message yaje sinayumva. Ndebye nimero nsanga ntazo mfitemo, ndayifungura nsanga ivuga ngo Claude, ni Grace sha, nta makuru ya Jane. Iyi nimero ni y'umukozi wo mu rugo iwacu, wayinshakiraho nta kibazo. Nkiyisoma nahise ako kanya nyihamagara vuba vuba kubw'amahirwe icamo. Ndavuga nti aro. Uwo mpamagaye aravuga ati aro. Ndavuga nti wambonera Grace se? Umukozi wabo arambwira ati reka nze muguhe. Grace yahise yitaba ati aro,
Claude biteze sha ya telefone papa yarayinyatse nta makuru ya Jane se. Garase naramubwiye nti Garase bite ndagushaka cyane ahubwo wowe na mama wawe. Garase yahise ambaza ati ayiwe Claude byagenze gute? Nahise mubwira nti wowe mbwira niba mbabona. Garase yahise ambwira ati sha uyu munsi ubwo turirirwa kwa kaka nta kibazo ndinginga mama tubonane niba udushaka. Naramubwiye nti sawa ndaza kukuvugisha. Garase arambwira ati Claude ko ngize ubwoba. Ndamubwira nti humura sha ahubwo ndaza kuguhamagara. Garase arambwira ati sawa urakoze cyane Claude. Ngikuraho telefone nahise mpamagara James nk'ibisanzwe ahita ayitaba yihuse. Ndamubwira nti muvandimwe bite se waramutse uti? James arambwira ati ni sawa muvandimwe naramutse neza ariko naraye ndose Sara. Narasetse maze ndamubwira ntungurire mbwire Jane abikugiremo ahubwo icyo nari nguhamagariye nashakaga kukubaza niba muri poze waboneka kuko ndagushaka. James yahise ambwira ati ndaboneka kabisa ndaza nkurebe. Nahise nkora vuba vuba poze yageze nkasa nkaho akazi nari napanze uwo munsi nari nakarangije mpita nsohoka nkigera hanze mbona ngo uwo James. Nahise mvuga nti muvandimwe James ariko banza naguhamagaye uri kuza. James yarasetse maze arambwira ati rega nanjye mba naryamiye amajanja ahubwo se turarinywera hehe? James naramubwiye nti muvandimwe ndashaka ko tujyana kugurira Jane impano uyu munsi mufitiye surprise. James yaratangaye cyane ati wow abandi bana tugende nta kibazo nguhitiremo. Twahise tumanuka gato twinjira muri shop yari aho hafi dutangira kureba agatelefone keza gakwiriye umukobwa nka Jane. James amfasha guhitamo turishyura turasohoka twerekeza hirya gato ahantu bacuruzaga utubiju nge rero nishakiraga impeta. Twagezemo naho James amfasha guhitamo inziza tuvuye aho tujya muri alimentation yari hafi turicara. Ndavuga nti muvandimwe James uyu munsi ndashaka gushimisha Jane uko byagenda kose. James arambwira tumuguriye impano nziza byo. Ndamubwira nti muvandimwe uyu munsi ni isabukuru ya Jane ubu ni ngewe nawe tubizi na Sara na mama we gusa Imana imfashe ibyo napanze bize kumpira. James yese avuga ati muvandi kuko se ni isabukuru ya Jane? Ndamubwira nti cyane rwose ahubwo reka muhamagare kuri telefone ya Sara numva impumuro ye ubundi nze nkubwire uko biri buze kugenda. Nahise ndeba nimero ya Sara ndayihamagara ahita yifata vuba vuba ati Claude. Sara ndamubwira nti bite se Sara mwiza? Yarasetse arambwira ati kandi wowe sha meze neza. Ndamubwira nti byiza cyane Jane wanjye ari hehe se? Sara yarambwiye aturabanza ugure. Ndamubwira nti kugura gusa keretse icyo udashaka. Sara yarambwiye ati wawe reka nze muguherata. Jane ahita anyitaba maze arambwira ati sheri yambi. Ndamubwira nti yambi sheri bite se? Jane yahise ambwira ati nakwanze wantaye maze. Jane ndamubwira nti oya sinabikora urabizi. Jane arambwira ati sha sinakwanga urabizi ahubwo nagukumbuye cyane. Ndamubwira nti bizi ngewe sha ahubwo se sheri nizere ko uhari. Jane arambwira ati Claude sinakora ikosa ryo kubura unshaka. Ndamubwira nti wawe noneho witegure nka 11 gutyo ndaza kugufata. Jane arambwira ati ni byiza sha ndagukunda. Ndamubwira nti nanjye ndagukunda cyane. Ngikura telefone ku gutwi nahise ambwira James nti muvandimwe umva gahunda uko imeze. Navuganye na Garasa ambwira ko we na mama we bari kwa kaka ndashaka kubazana bona Sara na mama we hanyuma nkaza kubereka Jane. Icyo mfasha rero wowe ntihagire umenya gahunda uko imeze kuko ni wowe byose uri bubiyobore. Akirana nimero za kadogo wanjye uze kumuhamagara ahagusange. James yarambwiye ati muvandimwe ndakwemeye. Ndamubwira nti okay rero ndumva byaza kubera hari Nyamirambo hahandi nagusanze cya gihe ubwo rero urajya ubayobora. James yarambwiye ati muvandimwe ndumva wabipanze neza kabisa. Ni ikirori kabisa. James naramubwiye ntubwo urajya gufata ba Grace mama Sara we ariza nawe na Sara ariko baraza Jane namutwaye kare ndareba aho mba mujyanye hanyuma nge nawe turakoresha message n'ibitungano mbwire tuzi.
gahunda twayisoreje aho njye na James dusubira mu kazi. Byageze nka saa 10 James ari kujya gufata mama Jeanne na Grace, nanjye ubwo mpamagara Sara ambwira ko Jeanne amaze kwitegura kandi ko ntacyo yamubwiye, ambwira ko nitumara kugenda aribwo we na mama we bari buze. Nanjye icyo nakoze ni ugufunga biro nkajya kureba Jeanne. Ngeze mu mujyi nshaka taxi voiture nyikubitamo, nagezeyo mutegerereza ku muhanda, mpamagara Sara ngo amubwire ko ndi ku muhanda. Nka nyuma y'iminota 3 yari ahageze ahita ngwamo. Ndavuga nti sheri yambi. Jeanne arambwira ati mukundwa yambi, ubu se kuki wigoye ugatega taxi koko? Jeanne naramubwiye nti sha numvaga nshaka kunanura umugongo. Jeanne yarasetse maze arambwira ati wimbeshya ndi kubona bidasanzwe. Ndamubwira nti reka ni ibisanzwe sheri wanje. Jeanne nahise mukingurira umuryango arinjira, nanjye nicara mu modoka twerekeza mu mujyi. Mu kugenda twari twuzuye ubwuzu budasanzwe, urukundo rwarigaragazaga. Twagezeyo tuva muri taxi voiture, Jeanne asobeka ukuboko mu kwanjye, wabonaga ko ari proud yanjye. Twakomeje kugenda mutembereza, ntegereza ko James agira icyo ambwira. Hashize umwanya kuri message James ambwira ko bose bahageze, dusubira mu modoka twerekeza i Nyamirambo. Jeanne yakomeje kujya mbaza kenshi aho tugiye, ariko nkamubeshya utuntu, ariko nkabona atari hamwe neza. Twakomeje kugenda nanjye, ariko ndangira umushoferi bidatinze tuba turahageze. Mbere yo kuva mu modoka nohereza message James ko tuhageze, ubundi niyegereza Jeanne mu gituza ndamubwira buhoro nitonze nti sheri, mu buzima bwanjye bwose nifuzaga umuntu uzanyibagiza ibibazo akambera byose, akampa ibyishimo nabuze. Umutima wanjye wanyemeje ko ari wowe Jeanne, umukobwa Imana yanyihereye. Umura nzakora uko nshoboye nguha umunezero mu buzima bwawe bwose, kuko waje uhindura byose muri njyewe. Jeanne yarambwiye ati yo sheri, iyaba waruzi ukuntu nishimye. Claude warakoze cyane, amagambo mbwiye azaguma mu matwi yanjye, nanjye ndagukunda cyane. Jeanne yahise anyegera arampobera. Akanya gato birangiye mfungura urugi rw'imodoka ndasohoka, nzenguruka hirya nawe ndamufungurira, amfata kwa kundi nkunda, turatambuka twerekeza hahandi ba James bari. Twagiye Jeanne ambwira ukuntu ari heza, nanjye nkikiriza. Turakomeza, nari nabwiye James ko nitujya kuhagera muhamagara, mpita ndeba nimero ye ndamuhamagara nyigumisha mu mufuka. Turakomeza turazamuka gato mukatisha ahantu bari tutarahagera, mpita muturuka inyuma mwambika agatambaro mu maso, ndamwongorera buhoro nti rukundo rwanjye, kubw'urukundo ngukunda hari icyo nshaka kukwereka. Jeanne yahise ambwira ati ariko sheri, mbega wowe umfutse amaso koko? Ndamubwira nti humura ndagufite mukundwa. Nahise mukubita agakisi ku gahanga, ubundi ndamuyobora, tuba twinjiye aho ba James bari, mba mupfukuye mu maso. Mana nyagasani, mbega ibyishimo bitavugwa. Jeanne byaramurenze cyane bishoboka, ashaka kwicara hasi, mba ndamufashe ndamukomeza. Mama wamukubise amaso byabaye ibindi. Grace amarira y'ibyishimo amutanga imbere, Jeanne ariruka abahoberera icyarimwe. Reka nkubwire ko igice cya 30 cy'iyi nkuru Akaramata, inzira y'ubuzima n'urukundo ruzira iherezo ari aha tukirangirije. Niba ari gusigaranya amatsiko y'uko ibyakurikiyeho byaje kugenda nyuma, ntuzacikwe n'igice cya 31. Ndabakunda cyane, Imana ibaha umugisha mwinshi.